Gutya. Turebe. Happy birthday to you. Ariko uyu mubare, ariko igihe rimaze umwaka, ariko Happy birthday to you. I'm decided. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire, Janine. I love you, my Joyeux anniversaire. Mariti, please. Marita, niyo ngiyo. Shashize runaka nkayoga divine, ngwino, ngwino, ako sha Didi, ibi bimaze umwaka. Niyo byamara ibiri. Rero koko, asante, thank you so much. Look at my Yaje kuza nijoro, aza bwije kuko yari afite gahunda yo kwa mama we. Gusa mfite byinshi byo kumuvuga kuko nari kwicara kuri kamera nkamuvugaho, kuko ni umwana mwiza cyane, ni inshuti nziza. Ariko kubera ko yatinze, yaje nijoro cyane, kandi ntabwo kongera kurarana keke mu rugo nayimuhaye, niyo mpamvu nabikoze nijoro, mpita mbikorana nyine na telefone. Ariko hope ko tuzakora ikiganiro turi kumwe nawe, tukabasha kubivugaho, nkabasha kumwifuriza isabukuru turi kumwe, turi kuganira. Reka mutegere, umuhungu wanjye ari kumuririmbira hano. Randashyuhiye keke, arayiririmbira koko paka bayimuha. To you. Igwe. Happy birthday to you. Gukunda cyane. Happy birthday, happy birthday to you. Uri umumama mwiza, uri inshuti nziza. So niyo mpamvu rero twaguteguriye agakeke n'abahungu bawe kugira ngo bagushimishe kuri uyu munsi wawe. Yakoze anniversaire icyumweru gishize, ntabwo nabonye umwanya, ariko kuba yageze mu rugo, of course nari kumutegurira akantu k'agasampu, kuko ni umwana mwiza cyane cyane, ni inshuti nziza. Rero turamukunda, turamukunda cyane nk'uko nawe adukunda, ndabizi aradukunda. So rero sinari kureka kugira icyo mukorera, nari kumusanga mu kazi iyo nza kubona umwanya nkajya kumukorera surprise, ariko byabaye ngombwa ko nabikorera hano mu rugo. Kandi byamushimishije, nanjye byanshimishije. Sinari nzi ko ari buze, keke nyimaranye iminsi 2 mu nzu, ariko kubera ko yaraje hano kwa mama we, mpita mubwira: "Jani, nyura hano nkubwire." Arahanyura, ndabizi ko ntiyari abizi na gato ko hari ikintu namukorera rwose pe. Ni umuntu mwiza, abeza bakora ibyiza akazi. Umuntu nakugirira neza, jya umwitura ibyiza. Ni umuntu mwiza, ni umujyanama, ni umushuti wanjye kuva kera, twariganye, twarakuranye. Yeah, rero ndishimye ku bwawe. Imana ikomeze kugwiziriza imyaka myinshi, uzabona abuzukuru, abuzukuruza, utuvivi. Turagukunda as you, kandi turabizi ko nawe udukunda. Oh, isabukuru nziza. Umucuruzi acuruza amakoti meza cyane. Abantu bashaka amakoti mu gihe c'imbeho, c'imvura, murashobora kwambara amakoti meza muyakuye kwa Janine, yitwa Janine. Acururiza mu mujyi mu nyubako yitwa City Tower. Reka mubwire, nababaye kandi rwose. Ngo yarakubonye uza kwiga kuvuga ngo wewe wari iki n'iki n'ibintu byinshi pe. Ati none mbabarira. Twagiye kwa mbere. Ucyumiwe, navuze ngo Mana yanjye. Muri nari kumbwira se gutohora ibyo aribyo kuko Ngo wafashe amafaranga miliyoni 5. Niyo mpamvu yibutse buri kimwe. Ndabwira yagiye ashatse ari kumwe wiwe. Ese wari basi wavuze mbere yuko njye mvuga iyo mama yanjye? Ndabwira ati ntabwo babwiye basi mvuga ko kugenda kuba atuye. Kansayire namuguriye simukadi mu Mombasa, akoresha inyarwanda. Ejo bundi yarambwiye ngo iyi simukadi ngo baramuhamagaye, bamubwira ngo ugomba kohereza amafaranga, habaye ibi n'ibi n'ibi. Kanzayire ati: Ese wowe uri kumpamagara ngo nimero se, ngo iyi nimero ntabwo uyikoresha, ngo iyi nimero ngo ntabwo ngo ariyo ngo bafasha ngo kohereza amafaranga agomba kukugeraho, ngo mbere yuko akugeraho ngo ubanza wo kohereza 200,000," ngo uyafite kuri mobile money. Asanga Kanzayire yumva ko ari umutunzi, ari kubaza ibya mobile money, nta n'ibyo ajya akoresha, nta n'ibyo afitemo. Aho niho yahise amufatira. Kanzayire tumubaza umuntu wamamagara ameze gute, na bushinzwe. Ese iyo umuntu babicisha kuri televiziyo, bakabicisha kuri telefone, nta message tuba tuzakira, tubuzi nibwo buzima biba bitigeze ubuyobozi. Njyewe byandenze, ntabwo ngwino twicare twumve. Arumva ko umugabo uri smart, umeze neza, nta muntu usa nabi, basi uvuga ati wenda. Divi, nyababazwa nuko warangije gusoza igikorwa, naho kumbwira ngo ibyo bintu byaba byarabaye, ntacyo. Njye ngize ngo wenda basi ni surprise ushaka kumubona, ushaka kumureba no kundesha umutwe, ntabyo nzi. Guhamagara. Uretse no kuguza izo miliyoni, nta n'umuturanyi ndabwira ibintu bibiri saba buriya Alice turabana mu Nabaye riye nta n'ubwo nantagira basi. Naba narabanje kugusaba buriya njye ngize umuntu nkubwira ngo mpa n'igihumbi. Divine, dore nguriya wese ariko sinigeze mubwira ngo mpa n'igihumbi. Iki kimwe, mama Divine, ukuri kw'Imana, mbura umwana wanjye niba narigeze gusaba amafaranga, kandi nari mfite moyo yo kuba namusaba. Divine ntabwo yareba, sibyo? Divine ntabwo mu buzima twabayemo, Divine ntabwo yasaba. It's a prank! Ibyo nagize navuze ngo yanayishyuye kabaye. Nibaza Divine avuga ko iyo narivuze yayishyuye, ahubwo ngo ari gutabara Janine. Nta n'ikintu ku isi cyakibona kuko Divine ari kubona gusaba Janine. Kibi n'izina ry'Imana, kuko mbizi ko birenze ubuyobozi, nibwo nari nembyemeye, nari nemeye ko ari byo koko, ko Divine nzi neza kuvuga mbere mbeshye mu buzima. Jewe namubwiye amarira. Mubwira. Yamubwira ngo ninseka ntarwaye. Mama wanjye wenyine arambwiye, Jane n'ubu urimo urashika ko nabimubwiye, arazi ko mu buzima, mu bantu, Divine narabimubwiye, mbimubwiza umuntu. Abanyarwanda tujya tuvugisha umunwa ntidukore, ariko Divine ari mu bantu bankangura nijoro nkagera size umwana w'imyaka 2, nibazaga Divine yantabaye, ariko ngo Janine arapfuye, arapfuye. Genda kubwira. Umwana we ntabara umwana mu kibazo, umwana ataraza kuri bana batashwashwashwi, ubwo nyine ni ibyo, ariko gatangaza ntambaye ubu shaka Bwira abantu namubwiye neza iyo baza kwarakoresha umwana wawe agahurira. Arabizi ntakemuye ikibazo, barabiye ubu niyo ntambara nari ndi kurwana ngo ukunde umugabo arabizi, ubwo sinakora ubunyeri barabizi ko bakunze.